kigo cyo gucunga amapariki cyitwaga Oretepeni. Aba bahigi ngo bari bishe imbogo. Ubwo bajyaga guhiga imbogo, aza kubarega, abaregera Orotopeni. Noneho bo baramuhiga, baramwica. Noneho bamwishe, bamwicisha udusuka. Ubwo noneho abaturutse hakurya hahoze ari Rukara bati: "Hariya hakurya ni mu Kefuni." Ubwo ngubwo bamaze kumwica, bakurikizaho umugore we, ndetse bakurikizaho na murumuna we. Ni abantu bishe imbogo. Noneho aravuga ati: "Ngo muyishe, nzabwira Rotopeni babafate." Bamaze rero kuyica, barayirya abaturage. Umugabo rero nibwo bamwishe nawe. Bamaze kumwica, arafata, uramuhamba. Ubwo ahangaha bahitereye ku Cyifuni. Hari undi witwa ngo Nduhira nawe. Bagiye gushaka Nduhira nawe, aza kwicwa. Bagiye kumushaka, basangayo na Nyirabunani. Hano bahita mu Kifuni, ubundi ntabwo hitwaga mu Kifuni. Ngo muri iyo myaka abahigi bakomeje kwiyongera, ndetse bakomeza kugomera abaturage, babahora icyo bise ubujajwa bw'abari batuye aha. Abaturage batangira kumenengana. Udufuni twasanze barambaraye hepfo aho, umwe bamunaze mu gifunzo hano hepfo, undi bamwicira munsi y'urugo iwe. Nanjye nasanze yababyitiriye abo bantu ngo baguye hepfo aha ngaha, babakubise ubufura. Nyuma y'ihagarikwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, abari batuye aha kuko Ifuni barahagarutse, bongera gutura batekanye, kuko ibikorwa by'ubuhigi byari byarahagurukiwe n'inzego z'umutekano. Ubu aba baturage ngo bateye ipfunwe n'iri zina kuko Ifuni, ndetse ngo batangiye kuhita kuko Amahoro, bakesha umutekano uganje aho batuye. Twagerageje kugira ngo duhindure hano hitwe kuko Amahoro, kuko Akifuni urumva ni ibintu bishebeje. Kumva hari ibintu bishebeje, dushaka kugira ngo hahinduke. Ariko rero kubera amateka nyine yabaye amateka, byaranze, byakomeje kuba ku Kivu. Akamahoro rero bigomba gufata. Impamvu bigomba gufata ni ukwigisha, twishyira hamwe. Ni Akamahoro, ntabwo ari Akifuni. Tugeze mu irondo turakora, tugeze mu nama turitabira, gahunda za leta zose ni neza. Aha kuko Ifuni birimo kwegerezwa amazi meza, umuriro w'amashanyarazi hamwe no gukorerwa imihanda irimo bahuza n'akarere ka Kayonza, ndetse n'undi uva kuko Ifuni werekeza Rwagitima, ngo babone uko baharemera isoko. Maurice Ndayambaje, kuko Ifuni mu karere ka Gatsibo.